Ibihe byiza nanone bakunzi bacu, uyu munsi turi mu ntara y'Iburengerazuba mu mujyi wa Rubavu, mu gace kitwa Brasserie. Murabona aya mazu yuzuye mu gasozi ka Brasserie, naho turi hafi n'uruganda rwa Bralirwa. Iyo uri hano ntabwo ugira icyaka ku bantu bamenyereye mu ntara y'Iburengerazuba. Dore uruganda rwa Bralirwa ngurwo hariya, haramubona etage ndende y'umweru ndetse na kira gihangari bakipingamo amakese, naho kuri Bralirwa cyangwa kuri Brasserie ya yindi yahuruje amahanga. Abanyamahanga baza bagana uko bukeye nuko bwije, abanyakigali, abanyamusanze, abahe akenshi baza bakuruwe n'uru ruganda ndetse n'ikiyaga gihari cya Kivu. Uyu munsi rero ndagira ngo nkubwire, mbafitiye amahirwe adasanzwe hano kuri Brasserie ku kijyanye n'ishoramari ry'igura n'igurisha ku mutungo utimukanwa. Uyu munsi mbafitiye inzu hano hafi tugiye kubereka, ishobora kuba ari cyangwa iriya. Wowe stay tuned tugendane kugira ngo urebe aho hantu. Hafite ubuso 600 burengaho gato. Harimo inzu ya kadastere ifite ibyumba 4 na salo, salamanje ndetse douche na toilette ebyiri. Ikaba ifite amanex 2 ayunganira, imwe irarangiye indi ntirangiye. Stay tuned tugendane. Uyu muhanda turimo ni umuhanda uhuza amazu aba muri aka gasozi, agasozi kitegeye ikiyaga cya Kivu, agasozi kitegeye amashyuza, agasozi kitegeye uruganda rwa Brasserie, agasozi keza gatuwe kagezweho. Hano kuhabona ikibanza ni ibintu bidasanzwe muri iyi minsi, kuko ikibanza cyo muri aka gace nababwiraga ko hano ikibanza cyaho kukibona muri aka gace turimo gihenze cyane. Murabizi mu minsi mikuru ndetse no mu minsi ya sama, agace kitwa Brasserie niyo washyira uburiri ku muhanda upfa kuba ufite umurinzi waho waharyama. Ni agace kaba kihagazeho cyane muri iyi minsi. No muri gahunda y'ubukerarugendo, tugendeye kuri plan ya leta, aka ni agace mu myaka 5 cyangwa 10 kazaba kari hejuru cyane mu bukerarugendo, nk'uko muzi indi migi yose yateye imbere cyane. Niba uyu munsi kuri gahunda y'ubukerarugendo hageze kuri 60%, leta irateganya ko mu myaka 10 cyangwa irengaho hashobora kuba harageze hejuru y'110. Birumvikana. Inzu tugiye kubereka rero tudatinze, turanyura hano. Ahantu ushobora kuzahashyira umuhanda bitewe n'icyo ushaka kugeraho, kuko nta muntu imana umuhanda ugera ku nzu. Uko byagenda kose ushobora kumwaka uyu ukamwaka metero 2, n'uyu ukamwaka metero 2, tukagenda tukagera ku nzu tukageza umuhanda. Inzu tuje kubereka ni iriya mureba, iri iteye amarangi y'umweru. Twababwiye ibiyiranga, twababwiye ibyumba birimo ndetse n'amazu ayunganira. Tugendane kugira ngo tumenye byinshi cyane kuri iyi nzu. Wumva uduflesheri duturuka muri icyo kiyaga hose. Iyi nzu mureba ni inzu yubatswe mu buryo busanzwe, dukurikije imyubakire yayo, ariko imeze neza imbere, irakoze, iratunganyije. Reka tubanze tubereke mu gikari, hanyuma tubereke no mu imbere mu nzu, kugira ngo amakuru yose mubemo yafite neza cyane. Ibiciro turaje tubibabwire, nyirambirwe. Murabona hano ni mu gikari. Inzu ni hose irimo spessor, hejuru hose harimo plafo, muri salo harimo gypsum, aho mu bindi byumba ni plafo isanzwe. Iyi plafo ya triplex. Iyi nzu ifite ibyumba 2 na salo, irimo sima hose, ndetse n'iyi ifite ibyumba 2 na salo. Urabona ko yagerageje na proteja inzu ye hejuru yayo, ntabwo hakiri umusozi, yahasize amabuye, kandi muri ayo mabuye ndabonamo sima, ashobora kuba arimo colonne. Murumva ko uyu muntu yabiteguye neza cyane. Tugenda tubabwira ibiciro. Yes, wagiye muri salo, tugendana bita tubona salo na salamanje, kandi
Sima Nespersol ushobora kuyihindura uko ushaka. Bibutsa ko ikijyanye na hospitality hano kirenze cyane. Hano mu minsi mikuru y'ubunani ndetse no muri za sama ubusanga icyumba kimwe ikodeshwa ibihumbi 30 by'amanyarwanda. Ni ukuvuga ko ufashe iyi nzu iyi nzu ntabwo yagibura kwinjiriza amafaranga atari hasi y'ibihumbi 500 ku kwezi kandi mu minsi isanzwe, kuko ibintu bijyanye no gucumbikira abantu muri Brasserie biba bihenze cyane mu minsi mikuru. Iminsi 2 gusa mu minsi mikuru ushobora kwinjiza amafaranga, cyangwa icyumweru cyo mu minsi mikuru ushobora kwinjizamo amafaranga uzakosoma mu mezi 6. Igiciro cy'ahantu ni miliyoni 30 z'amanyarwanda. Muduhamagare kuri 078 300 875. Gisenyi Komisiyoneri turahari ubwanyu.